Yes, reka duherere no muri champion y'icyo cya mbere Rwanda Premier League ku munsi ku wa gatanu Gorilla yari yatsinze Mukura cyego bitatu kuri kimwe Bugesera inganya na Gasogi busa ku busa ku wa gatandatu Rayon Sports itsinda Rutsiro kimwe ku busa Musanze inganya na Marine igitego kimwe kuri kimwe Muhazi United itsindwa na AS Kigali ibitego bibiri kuri kimwe ku munsi ku cyumweru Kiyovu igarikwa na Magaju bibiri ku busa Vision na Police mukino rasubikwa uribuze gusubirwamo kuri uyu munsi hanyuma kubera imvura urabyemeza byemejwe se byemejwe numvaga police ivuga ko ngo ifite abakinyi baragi Burundi ngo ntiyawukina oya mukino urakinwa uyu munsi akinwa iminota 45 nkuko ingingo ya 38 y'amategeko agenga amarushanwa Ferwafa ibiteganya nyine police yavuga ko bamusanga na Abedi onezime sinzi bo niba yaranahamaga ariko ndabona Rwanda Premier League yabikonfirimye ubwo se ntiyaganire n'amakipe babaga ubwo babaganira ariko itegeko ntigirwa kubanza gukurikizwa mbere ko ujya kuvuga abakinyi b'ikipe y'igihugu se bari bagira kuri karandiza za FIFA yemewe Nicyo nacyo wa mugani wakitekerezaho ntagarama none giye amakipe kuba kujya muri ikipe z'ibihugu nagabiza amatariki arage no tujya cyuko bumva ku Rwanda rwa rwamagaye champion igiye gusubika nabo gashaka kwitwaza ibyo ariko nagabo ntago amatariki yashaka yo kwirizinga abakinnyi ngo bajye mu ikipe y'igihugu harage bamwe nicyo nacyo nabwiye Van Damme nica Van Damme n'aya magambo ya Van Damme ya amatariki arayazi abone wanze ko tumanukana urabeshye rwose murakina abone ngo itegeko rwa ku mupira yo abayikiza ukinwa ni amasaha 28 urumva rero uba itegeko rihari rikaba abakinnyi kuvuga ngo bajya mu kipe y'igihugu ntabwo ari uvuga ngo matariki ya FIFA yageze yewe niba abantu agenda niba ari babiri hari abo mu gihugu batagiye wenda mu kipe y'igihugu nabo bashobora kuba bakina amakino nabo b'amavubi baba bahe bakina umukino bawurangiza none abakinnyi burya mu itegeko cyane kwa mugabo ubundi za abapolisi bajya mu mavubi bakabanza mu bantu icyo kibazo oya wende byo kubanza ngo nibibu rwitwazo ariko na pass n'umutoza aramubwira bati n'umutoza aramubwira bati abo bakinnyi bazazishu ubu ni igitangaza kuba umutoza amavubi kwimigiriza na APR yagomba kuba kira ku gatatu ibyo nabyo nibyo nuko nyine ari by'imyumvire oya none se barabona champion match za APR zarangira rya oya turaza kwigarukaho munsi ni za APR gusa wumva ukuntu uyu mupira wacu nyine no gutera imbere na bya bindi mpamvuga ngo wawugira business bigakunda byagorana Faustini uzi ko hatabaye inkuru ya mukino wa Pete ubwo bawuvanyeho wa ku itariki 19 uzi ko twakwangira kumara ukundi kwezi tudakina uzi ko twazongera gukina mu kwezi kwa 10 na 11 kubera ikipe y'igihugu na cyane nabwo kandi nabyo bikagorana ntabwo byakunda ko ari mu ikipe y'igihugu na rwo gukina mu match ya Nuza Nigeria ibaze umaze ukwezi kose udakina nabi rashobora kujya ya ibaze none se ntabwo ari mu match ikipe y'igihugu nje ngaho none umbwira ngira umutoza amavubi utwara abakinnyi imbere y'iminsi 10 ashaka ukibaza ritime ya championnat ya makipe atagira amakinnyi abakinnyi mu makipe y'igihugu amafaranga kubemba batari gukina ngira iyo strategy yatuma ikipe yawe uyigira company ibyara uyigira business ibyara amafaranga kandi uzamara amezi abiri utakinye iyo champion na activity y'umupira iyo company mpamvu uvuga ngo ubwo bucuruzi iyo kipe wagira company yakora ite ha nyine ni ibintu birebire babigoye hanyuma iyo polisi irakina oya yarakigikiye none sinarabuzwa n'iki gukizikije ko se neza cyangwa ko iyo rivuga no kwimwigiriza nyimba bagomba gukira ahubwo niba tubwira mu cyo cyaka biri Ferwafa namwe uyu nguyu wundi urakina niba babonaga bigiye ko itanga urumva urengeje masaha 48 Leonidas match yazasubiramo yose irengeje ejo match yazasubirwamo yose ariko niko amategeko avuga aho rero Nubanga irengeje amasaha 28 iratangirwa bundi itangira bundi busha police afite advantage ushaka ahubwo ari cyo police yashaka nacyo yashaka nyine ko police nabo afite advantage urabona police ifite SWAT nini nibice cyambere cyari kirangiye ari ubusa ku busa bahapira ngo bari kuza kuruha uruha pira ngo niwe muri vision urumva ubwo bari police ifite rapprochement nziza yari kuzi kashiramo bakenya ariko niba shira 45 warabasubiye zero police na vision nayo iravuga itereka twirongeye ryame inyuma nibishaka oye bwambe erega mu gice cy'amene ya naye yanabarushaga cyane gice cy'amene ni yaryamaga yaba kinye rwose yanabarushaga ngo cyane ariko bora rwa toke twabyara ubusa ku busa reka twiyorganize nitukibura twiyorganize n'ibyo notari mu rumva niyo rezeri tiri muri faveur ya vision bo baravuga bati 45 twaryama ariko se bayaye 90 twakongera gutangira irasubizamo babakinnyi bari bari mu kibuga ariko nanone iyi Rwanda Premier League ntibikore kuko ari polisi njye nicyo mfa n'umupira w'amaguru mu Rwanda ngo nibizaba kuri reyo cyangwa kuri aperi usange ya reyo cyangwa ya aperi binesheje Kiyovu ntabwo yasubiyemo federasiyo umukino utaba ntabwo ubizi ko Kiyovu yigeze kuyibaho kumumena kumumena
Oya nyine no kuri mukura na peri bigeze kubya apriko ari ku kipe cyo gico gye ntari hari ariko hari giye buryo babikora rwose ikipe bitewe nuko yagiye ishize ifite yakaboko ya turaza no kwibuka ko tujya no mu mavuba hanini reka twinjire muri iyo mikino ya championnat rejo nyinshi imwe twari twagiye tuyigarukaho cyane cyane yoyo kwa gatanu ntago twitinda izo za mukura nyine urumva zarasuzugurutse cyane mukura tsirigo byinshi abigisha wawe nayo bikomeje kuyinanira byarayobeye toza mukura nawe tangiye kugenda ubishisha rega reka nkubwire wenda turaza kwigarukaho nta mwanya kubita ibanga ibintu byo guhahira mu tujye mu mikino y'iru bugesera bugesera gifite abarundi bangahe agahiye akabahagarika asigaye hahira Burundi ibi bintu abantu ntagibuze abarundi nka batandatu mu kibuga abantu bigize ni ngo byo guhahira Burundi i Burundi umupira waho warapfuye abantu babimenye ni fixing yiberayo urumva nagura games baje bagutangira imikino yabo hari umuntu mafia hari umuntu naraye mvuganye na warambwa ati Burundi ati niho nta ukibetinga mu yindi mikino nta ukibetinga mu zindi champion yaringanije ibyo wabo se kwa kimwe basike baringanize ibyo Burundi ibyo Burundi ngo nibyo bitanga amafaranga kandi bafite abadiaspora be guharira ibitego bitatu na muntu cyaje mu magambo ati waretse ngo gwashwa diri Burundi ubonanye simbizi byo Burundi abantu muziranye nabi Burundi niba mushaka kurya amafaranga y'ubusambo nyine bya fixing nimukomunikane n'abantu bibona babizanye niwo mwanda mu champion u Rwanda none se umfasha niba ariho duhahira nyine ndakubwira kandi bakabahamagarwa na bene wabo kandi babona nubona ni ikiyovu niyo nabo Burundi babi baza kwandikwa n'umwanda wari kuzaba wibereye barimo n'abarimo n'ubu ngubu nabo birabavugwamo nyine bo wenda bo turagoragoza ngo uragoragoza uvuga ngo ufite abakinnyi bake mu Mediane nta yiriho abapanga nabo ubona ko bigabanya cyane n'abarundi iyo baza kuba bananditswe muri FIFA ko ari batanu cyo vikaza kugira abarundi umunani nkuko byari kuba bimeze yari kuvuga kwa buri yibere mu mwanda gusa ndibize cyo tiriganya byo utwo tuntu twiburundi ntabwo twari kuburemo uze kureba uburyo ayipanga ayipanga atari kipe ishaka insinzi aho nge sinabona icyo mvuga sinasesengura icyo kandi ubone neza nisesengurika ariko wenda turaza kubigarukaho ariko amakipe yihaye kujya guhahira mu Burundi akavanayo abakinnyi bane batanu batandatu nta kindi warukora nta kindi yego mutangaza twahereye ku munsi w'ejo ku cyumweru oya tugikomeza turangize champion amakipe ntabwo tuzakwesa turahiye turihuta cyane ubwo rero mukura mukura nayo niyo gusengerwa mukura yo yaragahitse rwose mukura nayo yarapfapfanye ni nk'ibyo byose amakipe ya kera umunyazagira akana bugesera nayo twavugaga ibyo by'abarundi bayo hanyuma ubwo Musanze na Marine Musanze yishyuye mu minota ya nyuma match yayikontroleye yagerageje ariko Marine rikamatira yishyura Muhazi na Yesu Kigali hari cyo dutinda hose Muhazi na Yesu Kigali ngo umusifuzi yari igisambo cyane uyu mukino ariko nta mukino wabikurikiranye ninde wa usifu ari ibitego byari byari ku Rouge Rouge ntiyariyo yewe ngo na Muhazi shobora ko yarabonye na penalty ubwo amashusho yabo nabo bagiye byame ndi bongera bahaguruke babiringanize ndabona Larine wa usifu Larine ariko Muhazi irinwigiriza ivuga iti sinzi nyine impamvu uri kuvuga kwinwigiriza kuko hari igihe ikipe ivuga ngo bayibye batayibye nabyo bibaho ariko nyaboneka abantu nibahaguruke bongera amakipe yari yarabiringanije nk'uko Muhazi byaba yakirika bayajyanyeyo mu kameramani amavideo agasohoka agaragaza koko niba harimo ubusambo yego ubwo rero bavuga ko ngo babibye agapenaliti ngo bakabakinnyi ikarita y'umutuku ngo iteme itavugwaho rumwe hanyuma Kigali ikabahindukiranye ikabanoba bibiri ubwo rero nabyo ni ibintu byo kwirindwa barana Emmanuel Okwi ni ibintu byo kwirindwa harya uko inama ze kugira bitatu bibiri ariko nanone nyine amakipe abo yakiriye ageze na za kamera kuko hari igihe nanone navuga ngo nukwiba ariko harimo no kwimuza izo z'amakipe se bazemera ahubwo avuga ngo abasifuzi baba abanyamwuga icyo cyo nyine kubera ko iyo video yawe sinzi ko wayijyana muri Ferwafa ngo izemerwe niyo itakwemerwa ariko rubanda niyo Premier League tuvuga berekana imipira nabo ubona ko umugoroba Rwanda Premier League abantu batwara igisenyi abantu makipe yabo barayakunda ntabwo televiziyo zirimo Rwanda ukajya kuvuga izi nduru ku matangazo none sakirire gutura ukajya kuvuga nduru ku matangazo yayo ni sakirire gutura ubundi reka nkubwire ni impamvu tuza kubigarukaho ubundi uterekanye nk'uyu hamwe imwe muri iyi mikino yombi cyangwa se yombi nako yombi ubundi nahita mpaka n'ubu burenganzira bwo kwerekana iyi mikino yose ntuzayerekana byose ni kimwe turabigarukaho ngo rero Muhazi ivuga ko ngo bayize ariko simbizi uwo nawe uwo nawe arakubwiye ati champion yawe nayihagarara ukwezi ubuze usanga impande zose niye televiziyo iri seri yazamo ubwo rero tugahita dukubita kuri match ya Kiyovu n'Amagaju ubwo twageze ku munsi wo ku cyumweru zo ku Rayon Sports yo turayigarukaho nyuma
tunenge cyane abago twabanenze nako ubwo kubera ko mutayi haye rubano ngo abantu bayirebe ndavuga iyi mikino ibiri APR ndetse na Rayo zagiye rubavu ubwo niyo turi butindeho kuko indi nabonaga kuri Kigali Pre Stadium byo bitego bibiri byajyagamo Iberi yakamejeje Iberi ngo ntabahagarariye Magic Sport yari yakamejeje yarabyerekanye cyangwa se barabyerekanye ngo niyo match abantu bari bategereje cyane z'inyamirambo iyo ni inenge nyine ubwo na polisi bari kubyerekana nabyo nyine nuko ubwo twakuze tubangura rero cyovu namagaju ba cyibabiri by'amagaju bavuga kuti na bine mba waruhibereye kuti na bine byashokaga kujyamo na bitanu byashoboraga kujyamo cyovu yaratatswe cyane cyovu yari yabikoze nyine nka kwakunda bakinye babandi bo ntaki bagihinduka kuretse umwe oya timba yaje mu gice cya kabiri hagati cyabaje yaje nawe mu gice cya kabiri Juma yari yabanjemo noneho urumva Kevin nawe yari yaje mu kuvuga ngo ni Jihadi ni Jibahati ndetse na Eric uruhande rumwe Makenzi urundi Kamoso niba ari Kamoso niba ari Ngomisa hanyuma akaza uyu nguyu Mediane ya Jeep ya DM ndetse na Sharif Bayo hakaza Hakizimana Felicien uruhande rumwe n'urundi Juma hataka Mugisha Desire urumva harimo umuntu ari kubura ubwo umwe ninde nyubikiye n'abandi banyibutse abantu bakina nabi se wagize ngo bose wanabamenya urumva nka Mediane nta yari ihari urumva nukubona bisararangamo mu buryo budafututse namagaju yakinije cyovu cyovira ubura cyangwa byibuzaho yari ikamasegerageza no kurema mu gice cya mbere cyovu sport yabuze amajyo ni cyovu sport yari yapfapfanye nyine yapfapfanye nkuko n'ubundi yakinaga urabona ko mu kino itateruka igice cya mbere cyovu sport ibaye abayirengera wanayite ku bitego birindwi urumva amagaje arayikinisha arayitera witwa Serafina Serafe aza kubaka bukira igitego mu gice cya mbere rwose hakiri kare mu gihe bakinye urugushura bavuga ngo ati turishyura igice cya mbere kigiye kurangira amaze kugira ibitego nka bitatu Serafu manyaro bateguye n'ikindi ahubwo cya kabiri ndumva ushobora kuba ari watsinze ibitego bibiri Serafe ni umuhanga no kuri Rayo yitwaye neza n'indi match yabereye Huye cyatsinzwe ahubwo n'icyitwa Serafe niwe cyiza se ubwo byose cyiza Serafe niwe kaba umuhanga kabisa yego aha ubwo Kiyovu mbese ni Kiyovu no mu cyiciro ni kipe mu cyiciro cya kabiri yayitsinze ariko ukavuga uti igice cya kabiri Kiyovu bitangiye byibuza kugenda nayo bavuga bati reka irange nibwo turifata ubwo batimbo bazamo ba Keve bazamo Deni yari arimo ngira ngo Deni ndumva yaraje mu gice cya kabiri ahari tubona na Hodis turayifite yuzi nabona ariko rero nubwo twavugaga tuti Aline kwa Muhazi yaraba yarabindi kirangije hari n'igitego cya AS Kigali banze cyanyacyo cyageze ngo bayemere reka reka kirabara cyanze aya yari akufura ubwo yibye mpande Joseph mwakozwe mu mufuka namwe ubwo yibye mpande pe ubwo yibye hose cyagiye mu neza ndani yaguye mu rwose imbere ngo yari iyo hose ngo bayemere rwose ngo yari hose yaje no kuringaniza turufite hose cyangwa ari mu fone ni Barcelona dabi fubusa nta kintu yigeze avuga akomeje kuryo mu hari cece ariko se byonye aravuga iki ko n'ubundi no kuri bande tusha bayicaje ntabwo yanjye ntashobora guhaguruka ngo yinyagambure ngo agire igira umutwaro numvise amakuru ko ngo yifuza ko bamwirukana bakamaga urumva reka mbwire ngiye byatangiye muri ya myitozo nababwiraga nagiyemo umutoza wo gutoza abakinnyi bazakina atoza ikipe yose tukugira umusazi turavuga tuti wabona aho kugira ngo atoze batimbo abayitoreza abatazakina abo basenga kandi abizi ko abafite ba Deni Mworo na batimba aribo bafite ku rwego rwo hasi yagakwiye gucyaza akongeramo wenda n'abana bake bari nabonye bagiye bafite ikipe bakayikomeza kuko ngo afokasinga kuri abo barundi kuko ku mukino bakinye na polisi Sharif Bayo sinzi ukuntu ngo bagiranye akantu gatoya ndetse na Makenzi abirukana mu myitozo ya mbere y'umukino ho gatoya baragenda kandi aribo bazakina nubwo mwagira na kurushaje Faustin urabizi ko ugendera ugomba kuba wapfukamira ukagenda buhoro ukabyoroshya nubwo ntabwo ufite abandi babasimbura noneho hakaba abantu nenga rero niyo mpamvu mvuga nti bya Kiyovu byose byapfuye ubusa ngiye ibyo nenga ndabivuga hakaba abantu ngo bitwa ko baba aho hafi wababwira ndakuvuze ni abantu warigize ngo nta kibazo hakaba abantu nka bamakuta baba aho batazi iby'umupira ngo yango na Ferguson ngo yigeze gutoza abana ngo abavana hanga ngo bageza hanga ngo yanga gasuzuguro ngo ni uburyo ngo wo kwanga gasuzuguro
ngo kuba ngo Sherif ngo yavuga ngo Sherif Bayo ntakore imyitozo nabandi bayobozi ba Kiyovu Sport bateye nkuko cyangwa se baraho bayikurikiranira go hafi muri aho ngaho mubembekerereza mukabona ibyo umutoza yijajanga kuri ibyo ashaka ngo gukinisha abakinnyi ngo bose ngo akabatoreza icyarimwe ngo nta kibazo bitwaye ngo niwe ubuzi byabize ibyo uwo ngura mushaka icyitwa makuta kare umuntu waje kwicara muri office niba office n'abantu baraho bose kimwe nabo basi iyo ndetse na president agese n'ubuza nawe nakirimo nawe bana usanze umuntu ashobora kuba ari mwiza mu bya administration mu bintu by'amafaranga ariko igihe cyose niba uri mwiza Vuronda sumugabo utwumva amabwire nafata icyemezo sibyo yes ntagire ngendera ku magambo y'umutoza umutoza cipe si mu bibazo bakaguca kuba mwakaganiriye aho mwakabaye mushakira ibisubizo bakaguca kuri committee abantu baravuga ibi ugasanga wapi we ahubwo arimo arirebera ngo koce yamwe igice cyakabiri nyine baje gukina n'abaki usanga bamutegeka president koko oya raga byatangiye kera urumva mutangazaje Kiyovu Sport ijya gupfa yapfuye kera niyo mpamvuga nti byapfuye busa kera byabaye byapfuye nuko twicecekeye nyine rimwe narimo ukaje uvuga utereka ntikatereze bizagenda neza ariko uyu mugabo ajya kuba president w'ikipe cyo cyangwa se afite inyota yo kuba president w'ikipe cyo Kiyovu Sport tutarabimenya se zijya kurangira irangiye bamaze gutsinda Rayon Sport haraho nani nicaye n'abantu ba Kiyovu kwa Kadubiri ndi ni kumushaka ho Katiriningi yari badusanze n'abandi ba nyamupira baba batoza ba Eric Nshimimana abandi ba Shehe Hamdani n'abandi bantu batandukanye b'abanyamupira araza aravuga ati abaza abantu bati se Kiyovu yakora iki nyuma yuko irangije isezo abantu baramubwira bati rero ikintu mwagakwiriye gukora ni ugutekereza kuko muri mu bihano bya FIFA already ni ugutekereza kongerera amasezerano kubungabunga abakinnyi mwari mufite ate yandika amazina yabo baragenda bari cyadukunde Eric barimo bamuhozi Fred yes barimo ba Kanavaro yes Fred Reku yego harimo wa mundi wa musikongomani yitwa nti musengo bari kumwishyura amafaranga ye nani yari afite konta rawo mbese bakababunga bunga ko byagenda kose bakababunga hagira ubacika ubwo wenda hakavamo bo ba Sefus ntumba zuko nawo byaba na ngombwa rero nawo byaba na ngamugarura kuko na wagomba kuzamura amafaranga atajya muri rero uko abakinnyi ari buhindutse sefu ashobora kubona yane kwemera kwera tewe n'amafaranga urumva ibyo abakinnyi bitwaragamo bya discipline biri mu mwaka ushize na Kiyovu Sport nayo nta discipline yari ifite kuko ntiyabishyuraga nyine ntabwo umukinnyi umariyemo amezi atandatu wakwibwira ko azaba umutagatifu ibyo byose rero bagomba kubiringaniza bakamara barabimubwira agenda byanditse barabimubwira agenda banditse amazina yose agenda banditse na tutekereza ko ari byo bagiyemo icyo gihe rero ubu ari vice president nibyo yari yaravuganye nawe baza kugwa mu mutego rero w'umutoza witwa Bipfubusa Bipfubusa akareba akavuga ati abavuna mu yaho babongerera amasezerano bose njyewe ntaho nza nta jambo nzaba mfite noneho president David aza kugwa mu mutego wo kugirira icyizere umutoza avuga ngo ubwo turangize nyize shezu agiye kunyubakira ikipe noneho uyu mwaka utaha ariko iri mu bibazo nyine bya FIFA n'umuntu ntiyabivuyemo none umutoza Bipfubusa aho mvuga ko byapfiriye ubusa aho yakagendeye muri wa murongo mwiza w'ikipe iri mu bihano we yishyiramo ko ngo ashakaho azarira abapropoza abakinnyi b'abarundi azarukirita ari nawe nyine yabaza ibyo birimo birakoraho kirimo birakoraho Kiyovu munsi ariko ni ikibazo tuzinjiramo tuzakina ego gatoya tuzakinjiramo byimbitse ikibazo cya Kiyovu oya ndakarangiza gatoya gasozeho noneho kimwe rero mu byatumye abantu basa naho barangaye Kiyovu Sport yamaze kujyaho David yamaze kujyaho nabo bakorana baratura amabigira inturi twebwe tukajya tuvuga ngo ngo bari gukora ntimubihorere bari gukora ntimubihorere bahugira ngo mu byo kuregera ibibazo ni byiza gukemura ibibazo by'abakinnyi babereyemo amadeni ariko bibagirwa abakinnyi kubaka ikipe y'abakinnyi bari bafite y'uyu mwaka barishyura nibyo barishyura nibyo barishyura nibyo hanyuma ntaho amafaranga babonye bayahaye babandi bafite ibibazo b'umwaka ushize bajya kuyahabupfa ubusa ngo abibe abagurira abakinnyi bake umunani ibintu rero biza kurangira bisanze muri cya kibazo cy'uko batemerewe kwandikisha abakinnyi kandi n'ababandi bari bemerewe ntibababungabunze bari bagize gute bigendeye kuko Kiyovu uyu mwaka ushize ntumbwire ko yari mbi
ku kigero cy'uko yasuzugurwa kakagene iyo baza kuba barayibungabunze bakanirinda no kongeramo bababipfutse icyambere cyari cyo kugumana abo bafite wari ufite ukabaguyaguya abakinyi abo bose kujya no gushaka abandi kandi ukaguyaguya abo ufite kuko ntibari bari ushoje sezo ufite abo ngabo kandi mwayisoje neza Kiyovu Sport yanganyije na yatsinze Rayon Sport igitego kimwe kubusa mu kino ariko wa champion Kiyovu Sport yari yatsinzwe kimwe kubusa bigoranye n'ikipe ya APR mu mukino wo kwishyura Kiyovu Sport yari yanganyije na APR mu mukino ubanza wa championa Kiyovu Sport yari yanganyije na Rayon Sport mu mukino ubanza wa championa Kiyovu Sport yatsinze Police mu mukino wo kwishyura Kiyovu Sport yatsinze AS Kigali mu mukino bahuye urambira ko iyo kipe yari mbiheye ku kigero cy'ukutari kuyibunga ibyo bipfubusa nibyo yitwikiriye nyina beshya nibuze ukayibungabunga mu buryo bwa 90% irishari kirongozi wenda kagenda ariko ya kipe yukayibungabunga yaho ntidukwa tuzayigarukaho rero Kiyovu mu buryo bwimbitse ibibazo byo n'uruhuri kuko nta naho bigiye ntabwo iribu ntabandi bakinyi ribuze kongeramo biracyakomeye tuzayigarukaho reka tugire ubavu mu mikino yari hari mu mpera z'icyumweru byari bicika duhere ku mukino wabaye ku munsi w'ejo w'ikipe ya APR na Denzel turaza guhita dusoreza kwa Rayon Sport nawe wari wabaye kuwa gatandatu APR yari yasuye Edenzeri abafana ba Edenzeri kabisa bari babukereye bari bahari bavuga bati nubwo ikipe yacu imaze iminsi mu bibazo nubwo tumaze iminsi tutahembwa tutarya tutanywa ntabwo byabuje ko abafana ba Edenzeri bari baje yewe yanakaniye depite yari yihagurukiye ku miryango ahantu hose Edenzeri yakaniye cyane ko abafana bari benshi bavuga bataka agafaranga karadufasha guhemba ikipe n'abakunzi ba APR mutangazaji kuko ni ikipe yari imaze icyumweru iri mu Madrid bavuga bati ntirwo gukora imyitozo inama umenya yararemye niba ari kuwa kane yo kongera kubasubizamo agatima impembero bagaruka mu myitozo ntekeza ko ari nk'iminsi itatu ya mbere y'imyitozo bakoze bitewe na bwa bukene bwari buyirimo yewe nta narukare bakoze nka yanjye buri mukinyi yari yibereye iwe ndabyibuka hari bamwe nka babiri harimo n'umwe wabanjemo rwose twari kumwe ntari buvuga izina ku mazi ku mugoro ku wa gatanu rwose ariko cyangwa rero iya peri y'iki gihe ni nziza koko tugiye kubyinjira nziza mu bijyanye na administration nubwo mu gihe APR nayo yari habashe APR yahageze ku munsi wo kuwa gatandatu yanakoreye imyitozo nyuma ya match yari igisozwa rwose APR akorera imyitozo yewe APR nacumbika muri hoteli nziza cyane Serena Hotel yari hari kabisa yo urumva nyiteguro yari yose abakunzi ba APR nabo bari bamanutse igice rwose cy'iburyo abantu barebye kuri no vestiaire aho binjirira abakunzi ba APR bari bahujuzuye iki gice cy'iburyo yewe naha za VIP abakunzi ba APR bari babaye benshi bari bamanutse ku rundi ruhande rero hari abafana ba Etincelles ndetse n'aba Rayon Sport ubwo bari bakiri rubafu tari batashye bari bahari ku bwinshi kabisa hanyuma rero mutangazaji twinjize mu mukino neza tuwinjiranemo duhereye ku bakinnyi bari bahari cyane cyane ubwo Leonidas duhere ku ikipe ya APR n'abakunzi bayo baba bakeneye kumenya bati ese baba bakinnyi twabonaga kuri za piramide babandi batsinze azamu nibo bari bukine imbere mu gihugu mutoza yarabihinduye uretse barafinda utaruhari kuri no match bitetse ko arimo gutegura ubukwe niwe wari wahindutse muri liste yiwe cyane cyane Mamadusi wari wabanje ku gatebe abo nibo yari yagiye ahinduramo mu liste yiwe nuko mu izamu nyine nk'uko bivuga hari harimo umusore wari wabanje mu kibuga ni umusore witwa Taveri Nzira hakaza mu hagati imbere ye nuko Clement na Yunus bari bahabaye akaza Kajeje wari mu kibuga ndetse akaza na Claude akaza hagati Dadeo Luanga ndetse na Dauda imbere yabo Mamadu Lamine Ba akaza uruhande rumwe ruboneka urundi na Mazani ndetse umwataka yari Mbaouma Victor niwe wakinaga imbere ya barutahizamu yari rutahizamu nyine uri imbere niwe washakiraga APR ibitego Yes, Edenzel yari ifite uwitwa Denis Senyondwa Senyondwa umusajya w'umuhanga cyane kabisa pira yarayipanguriye hanyuma Shimimana Abdul kapiteni yarahabaye mu mutima wa defense Yves Manishimwe yarahari neza cyane murumuna wa Kodo yarahari Lamine Ba ananirwa no kumukoreraho penaliti hajyamo yarabategaga cyaragwaga urabona nawe ikipe imuvide muri devanse bihangayitse
Na ni karita yabo. Yaje abantu batumunota. Atumunota kundi mutuku ya ubona. Atumunota kundi. Yakitsinda. Baoma nokatage vyigalia. Yes, hajuma mani rutayisira hari neza cyane. Agati mu kibuga Gedeo Bivula yarari mu neza cyane Joseph Manase nawe yarahari. Uyu muki ni Joseph Ntamase. Tonio numukinyi w'umunyagana numunyagana numuhanga bitegwa niwe wabonye nyuma y'amace yifotozanya na Ramte na nande n'undi mu na n'uyu nguyu w'umunyagana Dauda numuhanga nimero kabiri wa Etincelle mutangazaje kina gatandatu ikibuga yaragikontroye apera yibuza amahwemo kugeza naho Dauda nyine rumva na Ruhanga bombi bazije kuva mu turaza kubigarukaho bamuguze nkabiri ariko se Etincelle yamuhiki wamuhira mu rasho kusangara muza Etincelle yamuhiki waruka ni cyo kurya cyabuze yabiri mu muhiki hanyuma Juste nawe yarahari kakure haniyo nkuru Sajjat yarahari Hussein Ciza Mugabo barazonze bazonza pera mu bugabo bugufi bwa Sajjat na bwa Ciza Hussein Ismail Nizigimana nawe yarahabaye kabisa ndetse na Sumaira Moro ni washakaga ibitego by'iyi kipe Etincelle urayumva Etincelle ndayumva ndamaye nka kwa gapira gatemberezaga tumva ibyo ngibyo ngo ugire ngo yari ikipe yoroshye hanyuma rero mutangazaji twinjire mu mukino APR ubwo urumva ko yari yahinduye ibintu witwa Victor Mbaoma ikibuga kirimo rwose Etincelle navuga ko niyo yatangiye ire mu buryo rwose ibona koruneri zigera muri eshatu zikurikiranye yataka APR hagati y'umunota wa munani n'umunota wa cumi n'umwe muri iyo minota ari naho uwitwa Sumaira Moro yaje kunyuma ya koroneri yari itewe aza gushyira umupira ku mutwe uragenda widunda rwose imbere gato y'umurongo Etincelle itangira gucana ibishashi nyine Denzel ivuga ati turahabaye APR nayo ikanyuzamo ariko ubona ko nta game plan hanini yari hari mutangazaji ku mikinire ya APR kugumana umupira no kuhererekanya byari bigoye APR yari yabanje ikanyuzamo byibuza Dauda akaba ari ugerageza agatera amashoti ya kure nicyo ikintu cyacyishe APR cyane cyari kiri kuri umuntu witwa Tadeo Luanga rero ni dasi y'umukinyi ntacyo ntawo yakasaga sibyo ngo mwambura umupira n'uwo yafataga wose wa gadiveri yawisubirizaga abadefenseri ibyo umupira akawusubiza Garidie we nzira akawusubiza Clement akawusubiza Yunusu cyangwa se Claude cyangwa ntabwo umupira we wataraje gitagati ngo anyuze mu mupira abasha kuba bamedia te ribe babona imipira myinshi ariwe Dauda ndetse na Lamine Ba kuriyo byanatubagara Lamine Ba rwose ubona adakina akazi witwa Ramazani yahengetse adaheruka kwakina rwose ubabonaga makontra takare yabona ariko kwihuta wapi kugira ngo akereye santire zazibiziza kugira bite no kugumana umupira nabyo bikanga wasangaga imipira afite Ramazani akeneye kuyikura numva rero ukabona ko tugaragara nk'uwakinye nabi nange nemera icyo kintu cy'umutoza wamukoresheje mu mwanya udaherukaho wibazaga niba ufite ba Cidebere ko banyamahanga batuzuye ukaba ufite ba wenda ureka tubane n'aba babaka cyangwa uyu uyu mugenzi we wase kandi ntacyo bamaze nina nabo tubaza kubaseka nabo tubaza kubiseka kuko nabyo ni ikikwereka n'umutoza wajyaga ikipe nta yazi kuko ari byo ubonana na Prosper Makuru ukabona ko ibyo ikipe ye ameze nkaho ko Cidebere yashoboraga kuba yakiye oya na baka wamuzanye mu kibuga adaheruka gukina nta cyizere uheruka kumuha umuzanye kuri match nk'iyo ugiye gushakiramo amanota ubwo zimwe urumva Leon Dan uheruka kumuha concentration wagiye Tunisia uramusize ubwo zimwe agiye kuzana concentration ye mu gihe ufite abuwajya ariko ubwo nawe bivuze ko atari ku rwego rwa umwire ntabwo ari mwiza none se mutangaza ntabwo umukinnyi wese rega abakinnyi bose bahabwa umwanya igihe umutoza agwaye akanya akabyaza umusaruro umukinnyi udaheruka mu kibuga utari maze iminsi azi ko umutoza atamubona muri plani ze ubura umutunguye ubwo ni kuri kangahe yaje asimbura mutangaza aguhaye umwanya kuri match y'ikipe Etincelle Etincelle twahoze tuvuga ngo ikipe imaze icyumweru ititoza nawe umupira oya ubonye umupira nawe yabonye imipira agiye abona wabonaga ayikina nka paka wa wunduze ariko none none abangaba babakana ba Ramazani ntibatinde kuko turabaza imyaka ishize nyanye no mwiri urumva uwo mutoza Cidebere agiyemo wabonye nyine warabiye unabatabiza utwara neza kandi kwibaza niba match ya piramide waramuzanye kuri match ikomeye sibyo muri mita ya kabiri aha wabonaniwe n'iki kumuzana muri mita ya kabiri
urumva nawe uyu mutoza ariko ryo nisesengura ry'umukino ryo wa Faustino ashobora no kumubanza muti ye uti wamubanzirizaga miki kushize bamuza yewe ntago ntuzarahari barafinda bari bameze nk'aho basimbura nawe byanashoboka nk'uko Lamine Ba yananiwe kwiyerekana imbere Lamine Ba we yabaye byishwe byishwe cyambere cya Lamine Ba nk'uko wanga asanzwe yitwara neza imbere ya zamu na piramide hari ikipe ntoya ntabwo umugani yo nanalize nyuma ya match kuko ibyo tuvuga byose Kajeje na Claude nabo wabonaga ko bari hasi nyine kuba usavinga imipira imbere imipira Etenseri yari yakoze block imipira ikayibaka itaratumye bagera batera bose bano bawinga ba Etenseri bari hutaga urumva utabafata ko bari boroje rebe Kajeje amakosa yagiye bakoreraho urumva kugyanga zamuke ni karite yo mutoto bari bonaye ko za makosa mishana Claude urebe uri ari mwe n'uyu mwana ni wari Shadan ni munumuna wa Sajati urebe buryo yihutaga urumva noneho wareba na Mediane yacitsemo kabiri ukabona nyine nibaza bo winga batagaruka ni uwo nyine Damazani utafata Claude ni uwo ruboneka waza gufasha hagati cyane kugira ngo abone ko batabatomina cyane kuko ubona Getenseri wa Mediateri wavugaga yakubitaga hagati mu kibuga ruboneka yarangira na usiye mu kasiru n'ibindi base ya ubona uwo mupira Lamine Ba mpira abona kwera ruwanga yisubizaga inyuma Lamine Ba nawe ni umuntu ukira nka ntuza nkaramute urumva akira baro fit urumva ntaga je gukora pressing arayikwambura reka reka ahubwo byarushona na mutahugajemo we nabwo ngo agiye gukina gatace kazima Lamine Ba baravunitse mice cya kabiri nasaba ari kubashyira mari babiri bari babiri bari bamaze kujyamo kuko n'ubundi mu kasiri zera kimaze iki Getenseri ntiyari kubamerera nabi ntacyo ahubwo bari batangiye kuyikinisha uyu wahita avunika avunitse apeli nyine solution ahita ajya gushaka ko ruboneka asubira hagati harya yahise azana nde yahise azana mwataka cyangwa mwataka simbi mwataka simbi yahise azana muntu uza Arisene ariko mubanze mutubwire igice cya mbere ya Maokazio kuko muhisemo cya mbere ni Etenseri yari yabonye Maokazio ni oya nizo Etenseri yarazibonye Etenseri yabonye nibuke ko twamaze kugaya Rwanda Premier League ubuyobozi bwa Rwanda Premier League kuba butarerekanye imikino ni mu butange rero muha abaturage batari kuri hariya irubavu uko wagenze muri icyo gice cya mbere tu detail tumwe na gice cya mbere Etenseri nizo Maokazio nke shatu yabonye hari uyu mu Kongoman uyu Gedeon ni Gedeon Donga wari wambaye 12 mutangazaji kari kagufi cyane kajyaga ku ruhande yarayizunze cyane mu buryo bugaragara ariko nawe nubwo tuvuga ibyo amashoti menshi yiwe yacaga ku ruhande atemti babonye nizo ku ruhande okazio twavuga Etenseri yabonye niyo ya Moro aperi na ubundi buryo yabonye ni ishoti rya Dauda na bwa bundi n'ahandi umunyezamu yakubitaga umutwe ku mupira ukazi ugasanga ruboneka akawuha mbawoma mbawoma ukabona izamu meza yaje arahura kandi yari kabyo ni ryo mu gice cya mbere nyine ni cya mbere iriya ya mbawoma mbawoma umunyezamu yasohotse akoza umutwe umupira ugasanga ruboneka umuntu bari bazi nk'umufinisha biranga wabona umunyezamu yasohotsemo arangije niya wita usubizamo rero ni damu mbagambo make ntabwo igice cya mbere cyagaragaye n'ubwo cyari kiryoshye no mu yandi magambo ntabwo ku mupira abantu bari baraye babonye wa Rutsiro na Rio igice cya mbere cyo cyari kiryoshye kwa Rio Sport na Rutsiro kuko n'ubwo noneho n'umupira wa Dauda ari yakoranye ugatuza wandi wavugaga awushota neza umunyezamu wakoze parade rwose nk'esha tubona nziza fwe rwose umunyezamu mwiza uyu mugande kuko ubonye wibiza ushyira muri koroneri hari undi umutwe bamuteye mu gice cya kabiri nabwo umunyezamu arawupangurura urumva ubwo reka tuvuge ko igice cya mbere biganaga bariganaga igice cya mbere twe twatuzwe igice cya kabiri apeli nibwo igiye guhindura umupira urumva twagiye mu gice cya kabiri igice cya kabiri rero ni Etenseri apeli yamaze kwikorera impinduka ariko izo mpinduka ukabona ni Lamptey koko wajemo ubona wuhinduye umupira asimbuye yarasimbuye Luanga haza na Mazani wayisuvamo Ramazani yahise avamo haza baka asimburwa na baka na Arsene nawe yinjiramo mu gihe Lamine Ba yaravunitse kuko yavunitse hakiri kare mu kicyaka imvune ni na serious kabisa ko bagiye bamukoreye ni imvune se warenganye umuntu wa Etenseri yabamuhereje umupira mu ariruka ahita yigusha ahita avunika yanyereye kuri baro yaramaze no kwitakaza yaramaze kwitakaza abantu bakajya mu isoni ariko ari umuntu yashize urumva anavamo abantu mutoza banje kuvuga ati reka turebe wenda birakunda ariko biranga nyine ubona ko avunitse ubwo izo mpinduka rero izo mpinduka rwose Lamptey yagerageje byibuza hagati kubona ko akontrola ariko imipira myinshi akayishyira mu mpande akayishyira kwa Baka na Arsene imipira igahita ipfa ubusa ahanini Evan Leonidas umuhungu yaraje abaseriva imipira abo bantu bitwa abawinga arayibahata ariko ukabona barayigwa hejuru umupira agashaka defense cyangwa cyangwa zari wamugani wawe amukase ni muzima uburyo bwa amukase yamuje ku buryo atobora ya media ya Mediane ya Nuza
ya Etienne ugeze kuri Mbauma wenda cyangwa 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 Mamadusi waje agatangira passe kure no no ya nigaragara none das ni rwa passe tworeje twumwinga wa unducenga rimwe agahita shira muri surface yari ya neza ariko ukabona Bakar wiriye hejuru akubise cross ari ngombwa cyangwa nawo usubije uwa mbere uburyo bwa mbere bunakomeye ari uburyo Ramte yahaye Mbauma uwe nyine Mbauma umupira arawurenza ahubwo ari imbere y'izamu ukabarire ngabavuga ibindi nyine nabo ngezamu ntaryo Arisene nawe nuko hanyuma tenseri mutangazaji yari yasubiye haraga haraga pira Ramte yacumye neza gahuwitwa Arisene akanyereza imbere y'izamu gasanga Bakarekata biranga iranga so ubwo rero tuvuge tenseri yereje kuryama inyuma tenseri yose yabana muri defense yayo iyo minota hari umupira na none Mbauma waje umugonga wabona byabaka forte waraje umugonga ku kuguru yana kajeje yamukatiye centre ahagaze muri box wenyine mugihe mugenzi we Dauda yari yazamutse ku mutwe awaraje umusanga maguru itumubwira umutoza itavuga ati vamo nakubonye umuvana munye izovana Mbauma sinakubonye ni wambonye abantu batahubwo Ramte arashaka kumwirukanisha ko yamuhaye imipira myinshi hari ibintu by'imipira na Ramte yarondi ya pass witwa na Manuza uyu wavuga ko Mbauma nawe Mbauma ikibazo yawe na cyo mutangazaje amazi imisa tari oya ibintu byo twabwiraga mutangazaje ko nibyitego by'ubushize byari ama penalty umubare munini nabyo harimo ama penalty yatsinze no ariko rero ni da Mbauma sangwa azwi ico kintu cya finishing muri box cyangwa se akaba ari umupira pira utaki wende wagiye kandi iyo bavuga yari myiza yari myiza byatangira kuruta niyo yaba yarabonye n'ese yavuze harimo na match fitness no kwamaza imisa dakina hanya ko nikizere cyo cyakira ariko nibuka ko umutoza aza yavuze ati wowe ndabona ukwenduka biragoranye kuba wa azongera no kubona umwanya kuko ibyo tuvuga mama dusinjiyemo mutangaza ajye wabonye kwa pira shambuli ya shambuli yagaruka akagushaka imipira inyuma noneho biza kwa byiza igihe Chidiebere yari injiyemo Chidiebere rero bageze aho babona nta shoa bavanamo Dauda bavuga nacyo tugikasa Chidiebere uboneka ajya gatandatu uboneka ajya gatandatu ariko bikanga witwa Chidiebere agaha imipira uwo muhungu wacu Arisene na Baka ikabona ni ibintu byo bakina dore wereza igisantire atarebye areba ariko uziko etenseri etenseri yiza ni abana ni bara imyaka 10 ninga wabonye utwa nashyize nagiye mujyamo uradefana tunakora amakosa misiyo babahaye barababwiye bati uwitwa Claude kuko aperi urabona mu minota ya nyuma ibishaka uburyo yatera amakrosi menshi bagatsinda ibitego by'imitwe baravuga bati jya kuri Claude bashyizemo akana karamukandagira kabonye ikarita y'umuhondo byashobora kubona kanabona umutuku Claude kamuza amahwemo na santire zaterwaga ubwo ko bari babibonye ko Arisene na Baka imipira bakina ari imbere nta musaruro byabyara ni ibintu biraho kandi ubwo Chidiebere nawe ndase nawe bamushize inyuma y'umwataka ntago ari wa muwinga wagiye ku Rwanda yageze abona biranga inyuma y'umwataka nawe ajya kusabira ku Rwanda kwa Arisene tangira rwose no gushyiraho uducenga ubona rwose yinjira box ubyo tutagishiraho ariko nyiruka bona tenseri abari nyine iminota ndamenya kwishira gute yewe ukanabona nibyo tuvuga ngo tenseri yari ryamye inyuma nta buryo bukomeye aperi yari imye nyine bwa hatari uvuga ngo umuzamu baburemeraga ku mpanze yego ntabwo rwa buryo bwagiye mu byatsi kandi wenda bayiteye gaca ku ruhande na makufra aperi yagiye yabona ameza tese ahereka nacyo ni ikindi ngo tuvuga hari umu za kufra aperi yabonye kufra ebyiri nziza cyane zashobora kuba zavamo igitego hari yo Ramte yamuruye inyoni yamuruye neza imbere rwose nko shakwitera mu izamu rwose ayijugunya kure hari ndi yaruboneka nayo yafashe urukutura yibuka no ku ruhande rw'iburyo navuga ko babonye nka kufre ebyiri ubona nziza nziza ubwo ni kibazo ariko ubwo ni kibazo cy'abatera imipira iteretse nacyo baragifite rero bigavuga nabyo birabarwa Faustinho iyo waburiye bene nkaho ngaho hari igihe ucungira ku bantu batera imipira y'imiterekano ariko ushobora guteza danje ikibazo n'aba bakinnyi ba Baka na ba Lisene batari ku rwego rwa ariko nanone bazamuzungu yamureke iki akose ariko Faustinho yego koko nanjye ndabyemera ko ba Baka bari batari ku rwego hakaburamo n'umwe na ukora ikinyuranye ku buryo yavurwa aba bakinnyi ba Etincelle iki nicyo kigezweho iyo byananiranye muri za iyo byananiranye n'ubu ibona ibyo uvuga ndabyumva ikipe nkuru ikipe individual ikeneye individual oya urabivuga njye n'ubwose arahari sibyo Ramte amaze kujya mu kibuga ari abaroba winga bazi icyo kubavuga ngo bazi umupira sibyo imipira uwa Arisene bamuhaye kwingana sibyo ari umuwinga nyamuwinga cyo ni dasa kubwira Ramte nawe iyo mutangaza uriya mupira yahaye Mbauma cyari
ibitego ubwo yari bwitsindire wenyine ariko ndemera kuhereza bahoma ariko we no guseriver we no waraseriva waraseriva baretse gato uje gute guseriva sinatsinde ikintu ukomeye we ari ku rutaka Kevin De Bruyne na sinatsinde ari ku rutaka ngai ari ku rutaka 63 na akiri kare nyine nyine yo ya agari wa muyo na tari wa umbicho uyo munozo avuga ngo icyo nari kuvuga sinakirangira namukinyi oya ibyo byo icyo nari ngiye kuvuga sinakirangije birakwiye ko niba wenda tanahari APR izabyigeho n'umwaka n'imyaka iri imbere mukubaka ikipe yabo bazavuga ariko bafite amakosa bakoze n'abemeza umukinyi ushobora kuducungura uyo barashaka duhenda ushobora gukora mu gihe twagoberaniwe n'uwuhe twagoze uyu munsi abakinyi APR ifite bakomeye ni Dauda nabo uboneka mu gihe byakuyobere rero uboneka umusaba gusubira inyuma ukiravanye ese muri abo banyamahanga bose waguze nta numwe wakora ita na kidebere nuko tubanga yarakinye nta shoti yageraga mwizamo nta numwe ushobora kuvurunga uyu ramte wakaba ari umukinyi uko twabonaga Dauda yiyangaje mutangaza akabona ko byanze ko bageze imipira muri box agatera amajoti Dauda nta nagashoti nta nokugerageza umuntu Dauda ramte umubona amashoti cyangwa no pass nta numwe we ni umuseriva umukinyi mu kibugo urako umukinyi ushaka biraye ushaka biraye nibitega maze gutsinda ntabwo bishoboka urumva ahubwo wowe banza uvuze ati APR nemera ko yaguze abawinga wenda batari beza mwemera ko abawinga mwemera ko basifuzi ku ikipe na za Real Madrid nkuko dukunda kuvuga na za Barcelona iyo ufite umukinnyi nka Vini ufite umukinnyi nka Mbappe byanze ukunze ara ashobora kuderanja adversaire kugeraho ashobora no kubona penalty wenda n'umusifuzi yakwibeshyaho kugeraho ubura n'umukinnyi uzenguruka akaba yagira muri box ya Etenseri ngo bamukorere ikosa rishobora kubyara ikosa penalty cyangwa se ikindi gikorwa cya runaka cyangwa yewe ni karita y'uwo mutuku nayo ikaba yaboneka muri abakinnyi b'abanyamahanga bishyirwamo n'amayeri y'abatoza No, kuko ntacyo arwanaga ruboneka nakubwiye ngo ruboneka nagira amashoti ruboneka nagira amashoti nk'aya Dauda nano karayagira amashoti arayagira bose barayafite bijyanye na pozisiyo bose baboneka ari gukina uyu munsi ntiyatera amashoti arimo aracishwa ku ruhande sibyo ariko ruboneka ni umwe mukinnyi mwiza afite nibyo turi kuvuga uyu munsi APR nta mukinnyi ufite ujya mu kibuga uvuga uti igitego aragishaka cyabuze akibone icyo nari niteze wa mini ba n'urugero niba afite umupira wenda urutubwiye kuko atawaka akina uwafite nakemeye ariko se niba ufite ni wa mukinnyi ushobora kugenda ushobora kugenda akagera muri ejo nawe uri mu kibuga we ushobora kugenda akagera ejo se ejo nakubwiye ngo umuntu waje agahindura APR igisubizo ni oya umukinnyi waje agahindura APR match ya yose ni ramte none araje rwose ayiga match ahindura match kumuserivisi imipira gusa oya nyine none se nabonye ndatse niba atazi ubwenge bwo gutera mu izamu ni ikibazo none nyine ni kosa se n'umukinnyi wese atera mu izamu imipira nayiguha mugarise umukinnyi mugarise ujya muri paka urumva impamvu buretse ngo impamvu tuvuga ngo Dauda ni umukinnyi mwiza umukinnyi wese ukina mu sector offensive Dauda yaba anaze gutanga Dauda ntabwo akina muri batatu b'imbere ariko yaba match ya piramide atera mu izamu hari Kigali yateye mu izamu hari kwa piramide atsindirayo ejo buretse banze ubyumve kwa piramide atsindirayo ejo yateye amashoti nk'abiri mu gice cya mbere akomeye yacuye kubyara igitego kandi ntabwo akina muri batatu b'imbere none nicyo nanjye nagiye gushingiraho uyu ramti yabonye uburyo wenyine ubwo tuvuga bwa mbawo ariwe ushobora gutsinda umupira ajya kukaragira abona garutahiza amahagaze neza kandi nawe yashyira mu izamu ayanze ubyanze se atagitsinze kandi yo gupasa ok ubwo buryo bwa mbere buranze abonye cya rutahizamu kibereye nibuze hari ubundi bwa kabiri yahaye umupira arawurarira se kuko ukomeza ko yawumuhaye ari muri ofusayidi bakari yanagitsinze baracyanga urumva imipira hari sene inganite ariko se yayigira risana sigara ari ukwera iminwa umudefanseri cyangwa gutera pase umukinnyi mwinshi ntugira solisiyo nyinshi igihe ubona ko abo savinga byanze iriya navuga ngo mediana ya Etenseri buroke bari bakoze muri defanse no kuba umwataka yamubona sibyo hari abataka rikabihisha nka mbaho marisha gejo
urabona ngamamadu samaze kuzamo na kidebere umupira ntiyatangiye kuyabaza kidebere ajya kutengera mu magambo yose cyuhurizaho nyine Apele yaguza abakinnyi batakora itandukanye aramo badakora itandukanye abawinga mu kirizezweho n'abawinga n'abakora itandukanye nyine yo mukinnyi ubonye ayo makofura abiri angahe urabona izo koruneri nta kibuga wowe iyo block uvuga tenseri yakoze ni Apele yakoze kwa piramide ntabwo byaribuje piramide kuyibonamo bitatu iyo block wayikora aba bakinnyi binjira ugakora amapenalty bakakubyaza amapenalty urumva hari za kona ubona hakaba ibitego by'imitwe aha aho rero nta bakinnyi n'uwo Chidebere tuvuga niba winjiye mu kibuga utakwakisira ngo winjiye muri box bagutege cyangwa se utere urimire kuwutera uri kure kugira ngo hari wenda batana ukwamburuka utanga pasi yakiri kare umunota nta muntu ushidikanya kuri Dauda ariko abandi bakinnyi bose Apele yaguze urakira akabazo n'akabazo niba nta muntu ukora ushobora gukora ikinyuranyo akavuga ati ngenda abona aba bantu bibintu aba bantu bari gukora byose byadupfanye kandi turabona tugiye gutakaza uyu mukino cyangwa se tugiye kunganya uwakufata icyemezo nk'umukinnyi ushobora gukora ikinyuranyo nkaba nagenda nkaba nateza nareba ko hari icyo bibyara muri surface ya adversaire nawe icyo rero ni cya Apele ikwiye kuzitaho niyo mpamvu tujya tuvuga tuti ushobora kugira ikipe yose y'abakinnyi bajya kumera kimwe ariko ukaguramo babiri b'inkorokoro bashobora kugutabara mu gihe runaka babona abandi byose byanze n'umutoza ashobora kwanima ariko umutoza niba akubwira ati ikipe ndimo ndayataka biragaragara ariko shobora kukubwira ati ndabura umukinnyi ukora itandukaniro kuko ngenda nk'ubu ngubu ndacyavuga uzi ko nyitekereza uyu musaza Shaibubu yashobora kwiyangaje ara muri aba ngaba yashobora no gutsinda igitego ana kwa Apele rwose hari byinshi rimirabura cyane cyane muri abo bakinnyi bayo bakina imbere ubwo tukavuga ngo Mamadusi nawe niba uri umwataka tukavuga bati igikomeye ukora ni ukugonga umwataka ugasohoka mu mutana zagi ntacu tuteye mu izamu nabyo biba ari ikibazo erega nubwo mumbwira ngo umupira yego n'umwe Faustino uyu mupira wacu Apele izi za Etenseri izi za Kiyovu zakabaye zirya ibitego bitatu bine bitanu nino pana na kimwe ku busa hakiri kare ukaze hafi nta kuntu wambira mu kipe niko imyitozo ndavuga ngo ni ikipe waje gukina none se oya ikipe ko ari ku rwanda tujyanga ikipe sinzi niba ari cyo oya nako babaye banye yambabarira sinara yose na rusiro turi mu mvugo izi yatangaza izi kipe ubona ko zirusha ku mupira n'amakipe matozo iki ni ikibazo ni ikipe idakora imyitozo se imyitozo niko kujya mu kibuga gihorere ubwo byo kuvuga ngo Etenseri yaje iri tayari tugiye nko mu by'imyiteguro Apele nta kitabonye cyakagombye kuba cyatuma itsinda umukino ahubwo ushobora kuba yarahugiye ivuga ngo Etenseri yakoze imyitozo kandi ari imikino mpuzamahanga babonye abantu bakubwira ibyo ntukomeze kubigiraho ikibazo ngo by'amafaranga barya oya sindi kuvuga icyo yabonye ndi kuvuga mu bijyanye n'imyiteguro Apele yagiye mu mikino mpuzamahanga Apele yakinnye imikino mu shampiyona muri tasiyo bibaho ice shampiyona bitandukanye n'imikino mpuzamahanga ikipe ya Etenseri imaze gukina erega nayo imaze gukina imikino mike ya shampiyona ya Etenseri n'imike cyane mu digadiga n'imike cyane nta buryo buhagije bwo kwitegura ifite ariko uraje ntushobora no guhitsindamo n'igitego na kimwe naze ko atari yonyine iki na polisi yavuye tuyiseka kuvuga ngo yandwara kuvuga ngo yandwara Apele yarirwaye mu myaka yashize nzahora mbivuga n'abantu bashaka naze rero zaba utatsinda yizaba itatsinda Apele indwara yarirwaye Apele indwara yareka kubesha ibyo ngibyo nzaba itatsinda yikirwaye nzaba itatsinda itanganyase urayireba nyine tukavuga ibyo bibazo makinyi yaguze nta mukinyi uri kubonamo ukora kanu umukino uzagenda izagenda yuba uba yatakaje kandi nagize ati ni umuntu ushaka gukira indwara y'ibiganire ahubwo shyiraho tiriti imana wibaza umutoza wa ikipe ishobora kuvuga ngo twakinnye biranga ariko iyo Apele nta mahukazi yo yaremye nta buryo yaremye ikibazo cyica amakipe yacu ushaka gukira indwara arayiganire wayiganire wenyine ntishaka kuganira ko itegeze ikemura ikibazo yari ifite wagiye ugana nayo sirakwanjye kijyanye no gutsinda wagiye ugana nayo biranga umwaka ushize none se mbaho mani yagaruye watsinze mbere y'ibitego yatsindaga ibitego ariko nabwo nyine ukabona uruhando mpuzamahanga byagura nyine none kimwe no muri bya bihe izagenda ibihindura gake gake no muri bya bihe bya kanyarwanda nabwo kubona igitego wabonaga bigoranye none na n'ubu yagiye mu banyamahanga bashobora kuba bahenda ndongera mbivuge kubona igitego biracyayigora muri aya makipe yo mu Rwanda
Uzi champion nikibazo gikomeye mutabazo gikomeye cyangwa dukina yango wireba ngo champion irako bikomeye ikomeye kandi ikipe imara imizi 3 natizi kuko none za kiziga kina kiziga cyane gikora gikomeye iki kwereka ko izi kipe umugani w'umutoza w'amagaju ari zo ku maradio n'izo kwa ngo zaguze umara ukareba nta mukinyi muri champion aruboneka yakugiraho mu rapeli Na Jihoreje na oya nta Charles Bare hariya oya Charles Bare ubwo uwavuga ko ngo akina ku ruhande ntushaka kunavuga Bare no mwataka ngo wabamuhengetse bamuhengeka urumva mutanga sa nuko ngo nabanyamahanga bya bindi turira ngo oyarwa nabanyamahanga n'ibindi byose nyamara ukabireba ukabona nta munyamahanga urimo urakora ikintu gifatika uri bwigirwe umunyarwanda mu buryo bufatika nukura mura ukagenekereza ukavuga uti jibuza banga mediateur wa nuza wa ETC ubwo nawe nuko yahuye n'ikipe gifite yakagombye kuba yandi ushaka kubyumva kuri ushaka urashaka ibitangaza bihe aha twamamaza ukiri ndwara reganira ariko nimukomeza kudacyakunganira nuko bizamera bizahura Abi babinatenyeke nuko abantu bahita uvuga ngo Man City ngo niratwara champion idatsinzwe ureba imikino ikipe yakinyite ejo buni yanganyije izo zani ukasozi neteseri dakora imyitozo zose ariko se byo by'imyitozo ni ibiki wakubwiye ko atari amaguru ajya mu kibuga none se ari ibiryo bijya mu kibuga bya bindi byawe ujya kurya bya bintu zawe ukayikocereza abantu ngo nibari igikuru umupira ni igikuru bamperi maze icyumwe yazigatsinda yabuzwe n'iki aha kuki se nyine aba w'imyitozo myitozo ni bano se tese ryari ko sita kuki imyitozo itatu mu cyumwe none nyamara mutamaza ubwo bari imyitozo ihagije ku kipe giye gukina ntazabaragaye usitarama yo batakoze ukunze ndarama yo mutari muri kumwe kumara icyo rero ni dasa avuga ko ushaka gukira ngwara irwa kandi siyo kina macha abakiri burayi bajya mu kwa akavuga uti abakiri burayi bajya mu kwa vuga uta perice ruke muri bibazo by'imigurire ibi nibyo nabyo ndakubwiye ngo iki nice kibazo cya peri kitazigera gikemuka nari mu amazi tugende bahora bashamaza mwihorera uyu musigiriza oya nabamaze peri ni Tugiye kuri Transport Rapper twayanjije. Turazijya